weekend yanjye, weekend yawe, weekend yacu. Nyakubahwa Padiri Mukuru, urubyiruko, bana bacu dukunda, Kristo Yesu akuzwe. Bana bacu, mwaje muturutse mu paruwasi yose agize diocese yacu ya Ruhengeri, mwaje mwabukereye. Namwe bashyitsi bahire mwaturutse muri diocese ya Kigali, diocese ya Nyundo, namwe mwese mwaje mubaherekeje. Bashyitsi bahire mwaturutse muri diocese inshuti, diocese ya Goma, muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Namwe bashyitsi bahire mwaturutse muri diocese ya Kabare, diocese ya Ruhengeri, yishimiye guhimbaza iforumu y'urubyiruko kandi ibahaye ikaze hano mu Gahunga. Ndabashimira ko mwitabiriye iyi forumu muri benshi kandi beza. Biragaragara mu buryo muri kuramukanya, biragaragara mu buryo muri kwakira abashyitsi, ku buryo rero nifuza ko ibiri kubaranga muri izi ntangiriro z'iyi forumu byazakomeza muri iyi minsi muzaba muri hano, kugira ngo ubutumwa twifuza kubagezaho n'ubufasha twifuza kubaha muzabyakire neza. Rubyiruko, bana bacu, forumu nk'izi ngizi n'ubundi buryo Imana ikoresha binyujije muri Kiliziya ni ikimenyetso cy'uko mukunzwe. Uyu mwanya muhabwa ni uko tuzirikana ko muri amizero ya Kiliziya mukaba amizero y'igihugu. Kubona muteraniye hano gutya biduha icyizere cy'ejo heza hazaza. Turabasabira ngo Nyagasani akomeze ababe hafi, abafashe muri byose, abuzuzemo urukundo mufitiye Imana, urukundo mufitiye Kiliziya, n'urukundo mufitiye abantu bose nk'uko natwe tubakunda. Muri iyi minsi muzamara hano muzahabwa inyigisho, muhabwa ubuhamya, musangira amasakaramentu abatungira ubuzima, muzasangira imyidagaduro nk'abajene koko, n'ibindi bizabahuza byose tubishyize imbere y'Imana kugira ngo bizabagwe neza. Ubundi muri izi ntangiriro ndagira ngo mbararike igikorwa cyose n'ijambo rizaza ribubaka, buri wese ajya kuramo icyamugirira akamaro mu rugendo rwe nk'umukristo, urugendo rwe nk'umujene wifuza kujya mbere agana heza. Munahereye nuko mwakiriwe mu miryango, mugacumbika mu miryango y'abakristo ba paruwasi ya Gahunga, kimwe n'ahandi mucumbikiwe, bizabafashe kurushaho kumva ubuvandimwe bubahuje, bwa bundi burenga isano y'amaraso.
ibikorwa byose bizaranga iyi forumu bizajye bagarura kuri Kristo, soko y'amizero, soko y'ubuvandimwe, soko y'amahoro, nk'uko intego ya yubile yacu bidushishikariza. Ni kuri aya magambo rero mbifuriza kuzagira forumu nziza, nkaba mfunguye ku mugaragaro iyi forumu, mbifuriza umugisha w'Imana. Weekend yanjye, weekend yawe, weekend yacu. Baza, sobanuza, usobanukirwe na bimwe mu bibazo twibaza mu kwemera kwacu, mu bukristo bwacu.